Nongeye guha ikaze ku YouTube channel. Nimba ukoresha imbuga nkoranyambaga ukaba ukunda ibintu bijyanye n'imyidagaduro, ntabwo waba utazi umunyarwenya Dogiteri Nsabi umaze kwigarurira imitima ya benshi bitewe n'uburyo atembagaza abatari bake hano ngaha mu gihugu cy'u Rwanda. Si rimwe si na kabiri wagiye wumva hirya no hino abantu benshi bagiye batandukanye bagenda bavuga ngo uyu munyarwenya wacu Dogiteri Nsabi ngo ari mu rukundo ariko wababaza uwo bakundana rwose bagashoberwa. Ariko uyu mwanya niwo mwanya wa nyawo kugira umenye byinshi utari uzi kuri Dogiteri Nsabi, umenye koko nimba yaba afite umukunzi cyangwa se ntawe, nimba koko uri umufana w'uyu musore Nsabimana Eric wamamaye muri sinema nyarwanda nka Dogiteri Nsabi, usiga igitekerezo cyawe muri comment nimba koko nawe umukunda bya nyabyo, ushyire udutima muri comment. Ni umusore uba wiyambariye ingofero, ikote, karuvati n'ipantaro ndetse utibagiye n'inkweto za bodaboda. Imvugo ye itamenyerewe cyane ni kimwe mu bigenda bimwongerera igikundiro umunsi ku munsi. Ubusanzwe ababyeyi biwe bamwise Nsabimana Eric, we yita Dogiteri Nsabi, akaba yaravutse mu 1998, avukira mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda. Akaba ari umwana wa kabiri mu muryango w'abana bane, abahungu 3 ndetse n'umukobwa umwe, akaba ari nawe mukuru. Ikindi uyu Dogiteri Nsabi afite ababyeyi be bose. Uyu Nsabi avuka mu bahungu 3, nk'abo bahungu uko ari 3 niwe mukuru muri bo bose, kubera yuko imfura mu muryango w'iwabo ni umukobwa. Uyu Dogiteri Nsabi yagize amahirwe yo kwiga aho yarangirije amashuri yisumbuye muri GS Muhoza i Musanze, akaba yarize MCB, Mate, Chimie ndetse na Biology, akaba yararangije muri 2019. Mu kiganiro cyihariye Dogiteri Nsabi yahaye ikinyamakuru Isimbi cyagarutse ku buzima bwe, yakuze akora akazi k'ubufundi, ni mu gihe nyina yateraga amarangi, niko kazi kari kabatunze iwabo mu rugo. Avuga yuko nta kandi kazi bakoraga ababyeyi biwe, kandi uyu musore ahamya ko aka kazi nubwo ariko ababyeyi be bakoraga, rimwe na rimwe rwose hari igihe kaburaga amayira akifunga. Ngira ni ibintu muzi neza kuri buri muntu afite akazi hari igihe byanga. Uyu Dogiteri Nsabi nawe avuga yuko hari igihe ababyeyi biwe nabo byajyaga byanga akazi kakabura burundu, kubera se yari umufundi, nyina atera amarangi. Ariko avuga yuko uko bagendaga bamara igihe kinini mu kazi ari nako kagendaga kiyongera. Dogiteri Nsabi avuga ko yatangiye umwuga wo gukina filime n'urwenya muri 2016, akorana n'abandi baza no kwegukana igikombe ku nsanganyamatsiko yari yatanzwe. Wakibaza icyo gihe byari byagenze gute? Ati icyo gihe natwaye n'igihembo, hari amarushanwa yo gukina ikinamico, ariko byari ukuvuga ku bana bafite ubumuga, uburyo tugomba kubana nabo muri sosiyete no mu mashuri no guharanira uburenganzira bwabo. Icyo gihe nakinnye neza, dutwara igikombe tuba aba mbere. Ndakeka aho ari naho natangiriye kubikora, nkomeza kubikora mu bigo byose nizeho. Nabaga mu matsinda ya club akora ibintu bijyanye n'imyidagaduro, ugasanga ndabishoboye. Ikigo cyose nigagaho wasangaga nzwi mu bintu bijyanye n'urwenya no kuvuga amakuru. Ku kijyanye n'izina yahisemo gukoresha mu mwuga yinjiyemo rya Dogiteri Nsabi, yavuze ko bifitanye isano nawe ndetse n'ibyo yize. Ese uyu musore Dogiteri Nsabi ni hehe avuga ko iri zina ryakomotse akoresha mu mwuga akora wa buri munsi? Ati ngaho iryo zina ryavuye, ikintu cya mbere cyo nkunda inkomoko yanjye, sinkunda kwihakana uwo ndi we bitewe n'aho ndi n'icyo nshaka kugeraho.